ariko mbere y'uko bimbere yaho imyiteguro yose ya jenoside yagaragajwe n'igice kimwe cyitwa kwambura urumuntu. Dehumanization yabayeho rero niyo yatumye uwicaga yishe umututsi nk'uwica inyamaswa, icyubahiro aracyamburwa, agaciro arakamburwa mu buryo rusange, mu nkengero z'imihanda, mu matoleti n'ahandi. Icya mbere kitwejeje rero ni uguha agaciro ku kiremwamuntu, by'umwihariko rero abazize jenoside. Mu mwaka wa 1989 igikorwa cya mbere cyatangiye ni icyo gushyingura mu cyubahiro. Imibiri rero igera irenga 250,000 iruhukiye hano mu mva zirenga 14. Akaba ari yo nshingano ya mbere na n'ubu kandi bikorwa bigikomeje hano ku musozi. Imva zihari ubu ntizigishyingurwamo, ariko umurimo murabizi ko wo gushyingura mu cyubahiro urakomeje. Hari imibiri igenda igaragara ahantu hatandukanye, niyo mpamvu rero y'inzibutso nyinshi ziri mu gihugu. Inshingano tubere ya kabiri ni iyo kubika aya mateka tukayasigasira kugira ngo atazigera zimwe. Abakiri bato, abanyamahanga, abiga, abakora ubushakashatsi bagira aho bavana amakuru. Niyo mpamvu rero dufite inzu y'amateka igizwe n'ibice bitatu muri busure. Aho rero ni naho hagarukamo tujyanye n'uburyo bwo kubika amakuru muri archive. Ushobora wenda kuza gusura urubuga rwacu rwa archive, aho hari ubuhamya, inyandiko, amaspeech atandukanye y'abayobozi yagiye agaragaramo guhembera ubwicanyi, ahembera jenoside n'ingengabitekerezo yayo. Aho rero ni mu ngingo ijyanye no gusigasira aya mateka. Turi hano mu nshingano ya gatatu yo kwigisha. Kwigisha by'ukuri kwa dufite kwibutsa ahantu ntabwo ari ukugira ngo abantu bahembere urwango, inzika, ahubwo ni ukugira ngo yigishwe abakiri bato, yigishwe amahanga ko jenoside yateguwe igashyirwa mu bikorwa, ariko hagamijwe cyane ukuyikumira no gukumira ingengabitekerezo yayo. Rero umugambi wo kwigisha amahoro kugira ngo ejo hazaza uzaharage abana bacu ari igihugu kizima kizira umwiryane, kizira ndondakarere n'ibindi nk'ibyo. Mu kubaha ikaze rero turatangira visite yacu, dutangirira mu cyumba kiri hano, mu cyumba kirimo agafilme kagufi. Thank you.
twaraganiriye bitewe n'ibintu byinshi tujya tuganiraho muri groupe bitewe n'ibihe twari twegerejemo kigiye bihari mu kwa gatatu twumva ko icya mbere twashyira ku murongo wari ukuza kwibuka iyo ubirebye ubona ni ibintu biteye ubwoba iyo babikubwira nk'iyo waba waravutse ukiri muto nyine utarigeze ubibona icyo gihe muri 94 ntabwo njye nabashije nyine kubibona nari mfite imyaka itatu urumva ko nari nkiri muto cyane ahangana hageze nabyiboneye ni ibintu bibabaje gusa inama natanga no gukomeza twese tugasenyera umugozi umwe twumva ko twese turi kimwe kwihuza sinavuga ko ari ibintu byatugwiririye bwa mbere twahuriye kuri Facebook ntibyajya nyine biba sibyaba nyine byiza turakomeza tugira ihuriro ryo guhurira kuri WhatsApp nibwo nyine twunze ubumwe ntabwo bivuze ko kuba twitwa Sylvie tutagera nyine no ku bandi kuko turacyafite n'ibindi bikorwa byinshi biri imbere byo kuzanye dufasha n'abandi si ngombwa ngo bigume gusa mu ba Sylvie gusa ubutumwa natanga bitewe n'igikorwa cyo cyatuzanye hano no kugira urukundo umuntu badafite urukundo ntacyo mwabasha kugeraho ni urukundo tukamenya gusenyera umugozi umwe tukamenya no kuba mu mahoro yego nitwa Uwimana Sylvie bakunda kwita Shoko niryo zina ryanjye ry'irihimbano niryo no mu muryango wundi duhuriyemo banyita umuryango wacu wa Sylvie Family dutegura ibikorwa rero muri iki gihe cy'iminsi ijana twagize igitekerezo cyo kuza ku rwibutso natwe kuko dufite abana bakiri bato mu muryango wacu abakuru kugira ngo tubashe kuza gusura urwibutso abatazi amateka bayamenye n'abandi barusheho kugenda basobanukirwa ibyabaye mu gihugu cyacu ubutumwa natanga urabona nkatwe twitwa ba Sylvie mu by'ukuri genocide yabaye hari umuntu washoraga gufata undi tuvuga agafata Sylvie nawe yitwa Sylvie akaba yamugambanira bakamwica uyu munsi rero ubutumwa twatanga nkatwe tumaze kwihuriza hamwe ni ubutumwa bwo gushyira hamwe bw'urukundo rwo kubana mu mahoro kuko urebye amateka hari twagiye dusura inzu y'amateka ntago twabashije kubyihanganira bamwe muri twebwe ariko byaduhaye imbaraga zo kurushaho kumva urukundo tugomba kurushimangira muri twebwe mu muryango wacu wa Sylvie Family ndetse no mu miryango yacu n'ahandi n'abandi bikababera isomo ku buryo babyigiraho bakavuga ati niba twitwaye amazina twihuze ariko mu buryo bwo kugira ngo duhurize hamwe urukundo atari uburyo bwo kwironda ahubwo ari urukundo rubashishikaje iyi groupe tugejeje kuri byinshi muri bimwe habayemo kwisanzura twari dufite ibikomere bitandukanye harimo abatewe inda bataziteguye harimo abacitse ku icumu rya genocide kubera ko turi umuryango tugeramo tukisanzura twagezemo turisanzura wumva kuba umuntu ubwabyo mwitiranwa urisanzuye ukavuga mukaganira urumva ko byagiye bitugirira akamaro kuba twarihuje twitwa bamwe tukagendera tugasenyera umugozi umwe Sylvie turifuza ko ari izina rizamamara cyane kurushaho hari ibikorwa byinshi dutegura biracyari mu ibanga ntago nabivuga ubu nonaha kandi tuzabibamenyesha ariko birahari muzabyumva twarakoze ikintu kinini cyane gikomeye gusoza rero tutagendeye wenda no ku mazina no ku yindi miryango yose numva nifuza ko ikintu cyo kubaka urukundo mu Banyarwanda kuko urukundo rwageze aho rurashira nakwifuza ko urukundo rwaba ikintu cy'umusingi wo kuzamura iterambere ryacu kuko tutubakiye ku rukundo nta kintu twazageraho amakimbirane n'amacakubiri tukayaca tukagenda tuyahashya tukabyivanamo cyane ko wabonye ko mu baserivi dufite abakobwa bakiri batoya uro ni imbaraga zizatuma igihugu kizamuka zizatuma Sylvie Family zamuka rero n'abandi nkabashishikariza rero naba bafite amazina bahuje niba bakwishyira hamwe nabo bakagira ibikorwa bategura ni ukubaha kuraje nabo mbega